kuri uyu munsi twabazaniye ubutumwa leo hii tumewaletee ni ujumbe ubutumwa bw'imegiye gushika mu misiri mbere ufungo kwa yale atakayotokea katika siku zijazo none wewe mu Kristo woba witeguye je mu Kristo uko tayari ariko imbere yuko dusigura rikaduhi kaza baririmbi ila kabla ya kutafsiri tuwakaribishe kwanza waimbaji karibuni sana Bazorira, bazori yo banyikira Itebe itebuke, icho gihe kizogera Bazosarara, bazohoka Na hubu banezewe, harigihe bazijirigwa Hari abantu bazorira igihugu rundi buzogorora hari abandi bazoba badirisha miliyoni arangira bamenyereye kumira badakoze hari gihe bazicutsa hari abantu bazohoka igiturike n'ibikayikora abanyagihugu basinziriye hari umunsi bazikangura hari abantu bazimana ikigo bakoze bigiye habona hari abantu bazoraba abandi bakwitwe n'inkuba mu gihe mu kazi bazora ubushobozi ntibarabe nkunzi hari abantu bazomaramara mayo bavuye mu barabara hari abantu bazogi ibyatsi n'ibiti sidani yaronka umuti hari abantu bazoturubura Suri kenye bitayikora bishinze kujya bace bagera kuko ni nabi kagwerekereza bafata amatonga matungo yabandi barishikiriza intaye niya fata ijambo bazojugujugujugumira intaye niya fata ijambo bazojugujugujugumira intaye niya fata ijambo bazojugujugujugumira ewe Burundi gacu uratwengeje urababaje kuko buriya akari gatwengwa nkakeza akeza amabi wakorewe nabagi barakurikirana ku ntwaro ntawo yavuga wayamare ari kuba kazuba karatse intahe ikoreye uwagize inabi ahanigwa habona bazorira bazoriyo banyikira itebe itebuke icyo gihe kizogera Quand viendra le temps, il faut souffrir d'aller soupir comme des vampires. Il faut souffrir quand leur bateau va cracher le feu. Comme à l'époque des tyrans. Il faut souffrir quand la justice va les tomber dessus. Il faut souffrir quand les richesses vont s'effacer. Ils vont souffrir quand leur père va savoir ce qu'ils ont foutu. Ils vont souffrir quand leur père va découvrir qu'il est bien ensemble. De l'ouest à l'est, du pont au Poseidon, on voit tous même soleil. Même si on ne partage pas même beauté, même si on ne partage pas la même justice. Je m'adresse à tous ces enfoirés qui ont amassé un tas de fric. Si le cœur de leurs frères, si le sang de leurs frères. Hari abantu tuzotangara, tubonye abantu baratwemera. Bagiye mu myororo kandi bahora mu masengero. Abandi twe ibyo bavuga, twibaza ngo n'abafasoni. Kumbe ni bo bavuka zingwano kandi ibyo ntibibateye isoni. Bazoriyo banyikira, itebe ritebuke, icyo gihe kizogera. Bazosarara, bazohoka. Bazorira, bazoriyo banyikira, itebe itebuke, icyo gihe kizogera. Bazosarara, bazohoka, na hubu banezewe, hari gihe bazijirigwa. Mukomere cyane ni mukunzi wanyu makunda baramukije nko bisanzwe nta rwango nta pfunwe nta bwoba nta ngondagunda irimo ndagira ngo tuganire kandi tuganire ngira ngo iki kiganiro ni gisoza ku kwezi kwa kabiri ndagira ngo tuganire kandi nisegura moza kandi nkomeza n'abafite imitima itunuye bumve ko mako nta muntu yanga mako nta muntu numwe mu baharanira impinduka ashobora kuba afitanye nabi ikibazo gusa ubwo ikibazo ni kimwe ndagira ngo mbaganire rero uyu munsi mbabwira ngo mako nta gukubeshya byamunaniye ari ikinyoma rwose nagipfundika neza ndetse nka kino ganza ubundi ngashimisha uwo nshimisha ariko
ntago byananiye ahubwo nuko buri wese afite ukuri buri wese afite ukuri ariko harije tukwimura tukagushyira mu cyumba kitari cyako ubundi kugira ngo turebe uko abantu baturi bahanze mako rero byakomeje kuvugwa mako abantu bakomeje kunyandikira mako iri yandirimbo muziko nayo basobanuriye ikindi nababwiye icyo ntekereza nubwo nkubitwa nyina matama yombi nka ya nyamanza nkuko nababibaririmbiye ikindi gye ntabwo ndi mu bafana gye ntabwo ndi mu bafana ahubwo ndagira ngo abanyarwanda twige kureba tumenye igihugu niki mu minsi yashize nigeze kwikoma abantu b'abadogiteri mvuga ngo babanda afite indome zitatu muri iyi minsi nabonye koko ko dufite abadogiteri baje batanga amateka barigisha batanga ubumenyi bafite kuri shene zitandukanye ibyo ngibyo muri kubibona hanyuma rero ndongera kandi avana abakozi b'Imana bagiye ibyo nabivuzeho hari abandi muri kugenda mubona bavuga ijambo ry'Imana uko bigomba abanyepolitiki nabavuzeho kandi uyu munsi ndacyabavugaho cyewe nk'ibitekerezo bya mako ntabwo rwose ntinya ko bagomba kunkubita cyangwa se bakantuka bagakora ibyo bashatse kuko nje muri urugamba nkabangonje gutinya ibitutsi ngo umuntu yamvuze kame mu bwo simba mpagaze sinzi n'icyo mba ndicyo ariko ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo ari uko kubeshya byananiye hari ikintu ndashobora gukora ari abantu bavuga ati mako rwose wowe ibyo abatikumbe burya wowe uri umufana w'abanyenduga no nge ntabwo ndi umufana w'abanyenduga cyangwa abaciga cyangwa abashi cyangwa ibikigende biriya karita y'igihugu ariko mureba amateka yacu ukuntu ateye iseseme ari mabi aho wumva ko kubera kuri ku ruhande rwa makoma kaza gukora amakosa uramushyigikira urawumbereye inshuti mbi ko inshuti nziza niyo yindi ishobora kukubwiza ukuri mwese muri kuvuga ibyo ndahamya neza ko muvuga ko mushyigikiye cyangwa bamushyigikiye ashaka umuntu umuvugira ukuri ngo ntaze kubihimba ntiyabahitamo kuko azi ko muramubeshya ibyo mbabwira ni ukuri ndahamya neza ko aka kanya umuryango wa Habyarimana ugiye gushaka umuntu ubacira urubanza akabamenyera ubutabera mwese ntiyabahitamo kuko murabeshya ntabwo ashobora kubahitamo kuko uko mubeshya yavuga ati bampinduka se bya bindi bajya bavuga ko uribaza ko abantu batazi ukuri ubu se ngiye kuba umwanzi w'uriya muryango bahora bateraguzwa buri mwanya buri mwanya uribaza ko binshimishije ariko kuvuga kahise ntabwo tugomba kugira ntabwo tugomba guca ku ruhande ari n'amateka yacu ibi tuvuga byose ni amateka yacu ntabwo rushobora kunyandikira amateke ngo umbwire ngo nimvuge ngo ni amateka amateka si amateke amateka ni ikintu uko cyabayeho uko akore mpamvu ntangiye kugira impungenge z'amateka yacu yose ubu ndi kubera nk'abantu burya bya bintu byose ni fake ni ukubeshya kubeshya ubu nta muntu wakwirwa unzane ngo amateka y'u Rwanda ngo ntuze ngo yavuze uku ngo wa wundi Alex Kagame no ni ibinyoma kuko niba muri kubeshya aka kanya mukaba mubabajwe n'uko umuntu ashobora kuba iki wenda se ntubishaka kumva za politike birumvikana politike ni inyungu kumva za politike baba ati aha haratoneka harababaza ariko ntubibyogereho uburimiro ikindi ntabwo ari impamvu yo kwiteranya n'abantu ndagira ngo ngure ngo mako mpagaze iyo ndahengamye mbamagaze iki kintu mucyumve mucyakire nuko nde ikindi ntabwo ari ukwikoma ngo ngiye kwikoma ngo muri guverinoma ngo ngire ibyo mvuruga hoya genda umuntu ureba ibintu nkabyitegereza igisubizo nkakiha akomeje kubabwira nti jyewe umunsi bazashaka kuntekeza bazantekeza ntabwo ari uko bitabaye usibye ko nicene kiragenda agasimba ka kandi kareba kakihorera ikindi ndagira ngo mbabwize ukuri ko ari ibyo mbamo byose nirwanaho ku giti cyanjye nkamako nzi ko twese tugowe dufite ibibazo bitandukanye ariko aka kanya ndagira ngo abantu bemere ko amateka y'iwacu n'ay'iwacu
ntacyo bishobora kumarira abanyenduga bari kurira ntacyo byamara abakiga bari kurira ntacyo byamara kubona umuryango wa Byarimana bawutera hejuru ahubwo twige kuba abayobozi nyabo ko byantangaza ngiye kumva ngo umuntu yankutse mwanzanye si byo bitutse bikaza ari nka miliyoni mukare guko ndi byaza amafaranga siko musetsa n'umuje mukanuka kuri ishene mukaza ari miliyoni bitusize nabivana ngaho nimubizana biza ari miliyoni fango bagututse umunye politique akuvuze nabi no ndagira ngo mbabwize ukuri ko niba hari umuntu ukunda guverinoma ndimo ariko mu bantu bashaka gutanga imitwe yabo ngo itekererezwe sindimo nababwize ukuri ko narwana iryo cyakagwa ngo umuntu yiruke kuri guverinoma cyangwa se yiruke kuri president Nahimana mu buza amahoro nkubonye aho twagwa miswe ariko kandi nago ngomba gutanga ubwongo bwanje ikintu ntabwo kuba ko imishinga yose abantu batekereza ariyo hari ibyo batekereza babiboneye shema wenda zitwe tukabona bidafite ishingiro ariko hari n'ibindi bapanga bitagize bitajyanye n'iki gihe turimo nubujya hari tutubayemo ibyo rero nk'amako ntabwo ari kwa ngo ngiye kurwanya ngo guverinoma ngo ngiye kwisenya nk'ababivuga nayisenya se nyiturutse ngo bimarire iki ibyo rero siko biri ahubwo twige guhana iyo ntekereje iyo amatora ari kuba hano ukuntu abaperezida batukana bakangaje n'abanyamakuru bagahangana ku muntu kugihagarira nk'agahinja ngo bamututse bamuvuze wari ufite umushinga wari ufite ahantu uhagaze ariko kumusetsa ni igitangaza rwose njye mbanze mbabwire mugomba kubanza mugakura uwumvaga ko afite icyubahiro kwa kunzwe hitujya hasi ubwo ati burya nta wunkunda baransuzugura bizagufasha hari aho uzitwara nk'uko ukunzwe na bose igitutsi gifate nk'inkuyo gifate nk'amavuta niba rero mutarakomera ngo ninde wakubwiye ko abantu bose bazaza bakubwira neza iryo soko ntaho warifatiye ntaho bazabatuka nyine babahereze n'utwo bakecuru banyu ariko hari ikindi kintu mwirengagiza muri politike kubera ko akenshi muri politike ukuri mugomba kubanza mukamenya ko ukuri kwa politike ni inyungu za politike ibyo ntabwo ari uko mbiyobewe ariko mujye mwitonda iyo muri kuvuga ibintu mujye mwitonda mumenye ngo mu bantu twigisha rimwe abantu b'abasazi nta bamako uhite witegura ko abantu bose bagukurikiye aho kuri shene ntitubafata ko ari bamako none utegura ubwonko bwawe naho kuba wapanze ibintu hariya wabigeze hanze bakaza bakagutuka no ibyo ngibyo niba bishobora kukuvana mu nzira nuko nta bila wari ufite nta proje wari ufite bandanya uvuga nsanga ari umushinga we wa politike ye wenda se afite iyo bimujyana ashobora kuba ari gushaka kugucogoza ngo akuvane mu nzira cyangwa se afite nawe iyo ntego adafite umugambi mubi ariko kuba tudahana ibitekerezo ndumva kutihangana ibitekerezo by'abandi bantu kuza nyine umwaza nkavuga ahangaha si umunwa ndi gukoresha ngahita nandika mu bwonko bwanjye ko ibintu byose ndi kuvuga ngo ijana ku ijana biremerwa no bishobora kuba ari na zero kubera ko nkanjye natekereje ndaza mbishyira ariko ntawe nabajije ubu sinzi ikiri kwembereya aka kanya nshobora kuza kuba nashyira ikiganiro ngasanga wenda saa rukundi byagenze social media zirakora ariko ibi bintu tubivemo dukurekane niba dushaka rwa Rwanda ruryoshye ngicyo kintu rero FPR naniwe kwihanganira kuri ba Rashid ba Karasira n'abandi kubura ko ntabwo bashaka ibindi bintu biza challenges ntazo bashaka twebwira aho tuwarenga ese guverinoma ifite umushinga yego ifite imishinga ingahe birumvikana ibi byo iyi miyaga yindi ibi ngibi ntacyo bivuze ariko reka mbanze mbabaza muribuka umuntu umubyeyi siko ngiye kumwibagirwa kandi atari umuntu ngomba kwibagirwa Charlotte
Mukankusi. Mukankusi uburimira twamwoje ntabwo muhuzi. Avuze ko genocide y'abahutu tayivugira. Nasi bazo ko muri politiki byo yaravuze bitari byo. Ture kuba umurongo bafite. Ariko twebe n'ibyadushimishije. Ntanuwa byashimisha. Ariko ku ruhande rwa politiki yabo bafite impamvu. Iyo politiki tukaba tutayishaka. None umuntu aravuga ati "Jewe niba mutavuze ko twiciwe." Atoya narakara ngoya. Nasi ubwo bitandukaniye. Ibi bintu tubanze tubyumve ndabwo mu bigereranye aba baravuga abahutu bariciwe ati nabo ni genocide atoya gese nshinzwe kuvugira genocide y'abahutu aba nabo babanye gitaramo ko bati twebwe twariciwe na Kayibanda yaricwe atoya ati ibyo ngibyo ni ugukura amacakubiri ibyo bisubizo bitandukaniye he imbere jyewe rero y'impfu z'abantu n'agahinda k'abantu ngashyira ku munzani ahubwo tubikemure gute ninde muhanga Mubanye politiki ugomba kumvisha abanyagitarama ko umuryango wa Habyarimana cyangwa se abakiga bose atarabicanye bata icyo cyabatakibazwa hari uburyo cyakemurwamo akagusha abo bantu neza bagahura kora aho ngaho makumba magaze nindi ugomba kubwira bari abantu ko ikintu cyo kwihakana uvugwa Kayibanda atari cyo kandi bakaryumva bakumva ko niko bimeze ni politiki ntabwo ari kiriziya Jarabaye twabuze abantu ariko kubera ko twebwe twubakiye kuri amateka nyine kuva byacyama ibyo guhakwa no guhaka nibyo byatwinjiyemo ni makata vuze umuntu atabonga makonda kwemera kumva ko umuntu ashobora kuba tidore cyakigo ry'ikibizuru je kuri ibyo ntacyo bintu waye ni kwa bibona ni kwa byumva Tore cha gitera hamwe it's okay. Igikuru ko message yange yumvise. Hirya ejo azayumva cyangwa ndarayumva. Ntabwo commentary yonyine ariyo igize ikiganiro. Ariko aka kanya birabi bibazo. Ikindi umuntu nihanganire ko kuba wazanye ikiganiro ukavuga umuntu. Ihangane kundi umuntu aza kukuvuga. Nibazwa nuko abantu bicaye bakakuvuga kubera ko nawe wavuze wicaye. Aka kanije ndiche ntamako ndi kuvuga. Byaba bitangaje ngiye kuvuga ngo ndi kuvuga abantu bakamvuga kandi navuze. Ni gitangaze nicyo kinyereka ko ibyo turimo ntaho biva ntaho bijya. Ibyo turimo tunkaba abantu bari kwikinira ntabwo tuzi ibyo turimo. Ibi bintu rage nkomeza kubivuga. Tubanze dukure twumve ko turi mu isi y'amarushanwa. Nago politiki ari gufata abandi ngo bafunge umunwa nago itekerero cyama kare gufata abandi ngo bafunge umunwa ngo ubundi ngo mufungura amatwi no oya oya ntabwo ariko biri siko bimeze ikibazo dufite naka kanya ibyubahiro mu bigabanye ibyubahiro bigomba kugabanuka ntabwo nibaze kwa aka kanya imishinga dufite nibyo duharanira ko bijyanye n'ubuzima abanyarwanda babaye ntabyo nibaza turice turadamaraye abandi baranyagirwa abandi baraburara arakomereka akabura n'urudodo n'urushinge ngo yidode yumva akarubura simbizi niba muri mwe bwa ruwigeze agira igikomere nk'icyo bakamudoda yumva byambayeho Maharangiza ngo tugiye kugira reka mbanze mabwire iyo bikiza kuba kuvuga ngo hari ibyo ngiye kuvuga ngo ngiye kunenga ngo ngiye kugira gute saha naturuka ariko mubanze mwumva gahinda k'abandi ikindi ntacyo byamarira nta nubwo byanshimisha ntibikanabeho kuba abantu bashobora kubaka guverinoma ituma abantu bajye hamwe ngo mbone ngo byasenyutse ariko kandi naba ndi kubabeshya ntibyananiye kubabeshya kugira ngo mfate ubwoko bwanjye bwose icyo bavuze ngo yes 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 oya ntabwo ari kundemye ntambwe ari cyo nifuriza abanyarwanda niyo mpamvu bagira ngo ibihugu by'iwacu bifite ikibazo niyo mpamvu umunyagitugu wese aza akagira uku
niyo mpamvu abantu bahinduka bicanye niba udashobora kakanya kwihanganira ibitutsi bagutuka ufashe ya ntebe ubivuza biba ngo mumuzana ari umurambo ndababwiza ukuri ugomba kubanza ukambara uruhu rutumva ibitutsi sinzi ubwo ako kakuntu nakita ako kantu niba nakita ibitutsi proof niba ari ibiki ubwo niko tuzajya tukita ibitutsi proof mwambara ibyo koti kubera ko ntabwo byumvikana kamemo je ndi kureba abantu nkabona abantu bari kurira ngo bantutse uri iki batagutuka Yesu wa undi muvuga buri munsi ebyo yavuga ntibabyemera kati akazi ka gahungu ko kwa Yosefu umufundi ariko ntimushaka guca bugu jewe rero nababwiye ngo ibyo bitutsi ni mubinzanire intambara ndiyo niyo kurwana ni ntera aho ziva zikagera niyo kurwanya ububi bwa FPL ariko niba mwice muri iyo myanya mwumva ko muri ndakomwa abatesi rero ni mugende mujye gutetera mu ntuze mu madiva mutete mu kintu ko mushatse ko ubwo ntabwo muzi ibyo murimo gera nkaba numva abambajije na mpaye message nyinshi cyane ku matelefone mu by'ukuri urabona ko nibwo nkiva gupagasa ndabasubije ikindi ntabwo nifuza inabi ariko uku kuri kwa politike tukureke abanyarwanda bakeneye gusanwa imitima abanyarwanda bakeneye kumva ubahumuriza abanyarwanda bakeneye umushinga itari iyi ngiyi imishinga itari iyi ngiyi ariko mbabwiza ukuri niba rero mutinya ko umuntu ashobora kubatuka cyangwa akabataranga cyangwa akagira gute oya njye aho sindimo njye rwose umuntu wese muhaye ikibare buri wese ushaka rwose muze kohereza ibitutsi byinshi cyane mu byohereze kuma kuri chat icyo nicyo mbasabye ibyo bitutsi mumpaye ibitutsi miliyoni mbego mutahe naba no yo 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 ikibazo ntabwo muzi ko aha ngaha muri ibi bihugu tubamo aha tuba niho wabanje kumenya ko namabyi byamazira ntoki ari umutungo mucanisha ikigaze aho ngaha ntabwo muyishyura amafaranga buriya namabyi avamo amafaranga kambivuga uko ya namabyi avamo amafaranga yewe nize kigo nize twakoreshaga biogas Ya twatekeshaga he ngo biranuka mu gikoni Direktora ahubwa ati niko ko mwize mwize ubusa niko gute gaz ishobora kwivanga n'ibyo iyo melange ko mwize melange homogene na heterogene ni iyihe gaz ni iyo melange mwabonye imezo none waranayitwitse arabagira ati impamvu ni ubutesi bubarimo ndabyibuka neza cyane none namwe ngo umuntu yantutse wabyaje ibyo bitutse umusaruro hera kuri icyo gitutse cyanarize umve inyuma ubibyaze umusaruro njye nuko ntabyo bantuka nazakora ikiganiro cy'ibitutse n'igitutse cyane ibindi kuba igitutse for you munzare nk'ibitutse miliyoni mureba ko ndacika ubutinde ariko ariko ya ndagira ngo mbaremeshe rero abandi bose bibazaga ibyo bintu ko nge nta kibazo mfite hari ibyo ntumvikanaho n'abantu ariko ntawe mfitiye inzika kandi niyo guverinoma ntigasenyuke ariko guverinoma ntikabiye imiteto mutekereze ibintu birebire naho ibyo guteta bizaza mu nyuma nta n'isi turimo ntabwo ariyo guteta murebe ukuntu isi babo maske akababwira ko korona iri guca ibintu bari gupanga intambara z'urudaca ibyo narabivuze murantuka mungira iby'ifundi igira ibivuze sibyo kwibitutsi bitageze kuri miliyoni ariko bibyaza amafaranga ubwo rero ndagira ngo mbashimire mwese mwumve ko rwose umuryango wa Habyarimana ntacyo mpfa nawo nta n'ikizantandukanya nawo ariko kujya hirya y'umutima wanjye byo ntabyo nashobora
igikuru nuko mbifuriza ko bagomba kuhabwa ubutabera ibyo ndabibifuriza ikindi nkifuriza ko bari abantu bose bimfubye zo muri 2023 zibone ubutabera bikaba byashimisha abo bantu bahuye bakubaka igihugu nababwiye ko ibyo mbamo inkuta nahuye nazo nzi ibyo ari byo ntabwo ngo mwanze ngo mvuge ibintu byose hano ngo makongo agira ngo akabindi ngo agira ngo ivuzivuze ndabizivuzivuze ndarifite ariko nta wuzi umuzindyamyeho sawa rero reka mbashimire kandi mbasigire naka karirimbo tuzongera yari umukunzi wanyu mako bayi mwese ndabakunda kandi mugire amahoro y'Imana abaha kwitabara no kwirengera yari umukunzi wanyu mako ubwo rwose mwumve ko nta rwango ntanda y'umujinya ni umukunzi wanyu mako bayi bayi Hungu ni mhanga Ababa hungu ni mhanga bafite ibanga ryo ribaranga bafite cyasha cyo mugahanga bafashe cyane bagwira ingoma ibaho cyasha cyo mugahanga ababa hungu ni mhanga zikundi manga ni mhanga zanga muhanga ukura konkobotse birunga akoze hasa ageze muhanga weka yibanda reka ngo ho nde naho wabimarwa imbanda ntari puburika mbonye munduga Aba bahungu ni mpanga Imiyongo mamera umugara agimiganura ngangaza bo mubirunga baramutaka baratetesha rabasoneka abahembi ryo ringaniza bamwita imana uwo mubyeyi nibindi ntazi harimo ikinani ubwa baratashye Wangu umugoro sura mazu kazanu nyamuburiri wangu kuguna magufu kazanu ya mirabunguri Rwanda we Barusura mazu kazunya muburiri wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we Wangu mubarusura mazu kazunya muburiri wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri We bajinga mugira nabi mukagena nabi mwagashwanya gucyo gisiga Ya hazaza nzizi zira mwagahere yakaziruhande no mu ruhango ntimuharenge gasop gasop igakurazo nziyizira ibingira wanjye zangaragira nibyo bisanyera nzabisonga mashini gani ishwanyuresheza aba bahungu ni mpanga Ruhengeri bikira umurame ikibeho hacura imiborogo ngizo mine ngizo bombe na grenade igihugu cyose dore igipindi ngutwa tuzi dore ikinyoma ngako kagozi Kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we Wangu mubaru sura mazu kazanu ya muburiri Wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Rwanda we Wangu mubaru sura mazu kazanu ya muburiri Wangu kuguna magufu kazanu ya mira bunguri Ari kabutindi yaje yica hambazura yarabiciye bicumba umwotsi akando ikavuza ubuhuha agafunika menu duhanga amagereza mu bani yanga nyungwiriye yariye benshi magana menshi ataha rweru igihugu cyose agikubita inkonje ireba yazana ngo ni urusinga ibi byasize ubwenge bw'abasize abonye bitabya tebangarama imiturirwa itura hasi ubutabera butwara mu ruhago bona karabose yakuriye mahanga nta gihanga afitanye n'u Rwanda kuri abanyarwanda n'umwanda niyo mpamvu yibera imahanga walai walai Kayibanda we kayibanda wagarutse ukareba ibyo warani ukabizira byahindutse barinda kumunwa ni repubulika mu bikorwa ni karinga barica bagatabo bakazura bagata ku karubanda abyara wehe wagarutse ukareba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo lindu zaducura nawe lindu zaduhuza iteka iyo mbwiye kava kure akora mu rwubatsi kwita agakora mu mutana mu bituguna bayenka yanyamanza